ñine nga xamé té rek mu won da na mu won ay ka mana manu da jara yo saxo aho nga hajezi okay okay twaje ay ka ay brandi na ko na ni seka ay ni seka mu turu makuru mu ita brenda I'm going to go to the house. I'm going to go to the piscine. Buri iyo wigira zina akanaririmba ni 1 harya ni 21 ni 3 none byiza kintu bita gushaking ari video nabonye uyu munsi break tuze wumbe umuntu bita chopa ze katumusuhuza chopa gira gutya gusaba eh akora gukunda numufana wawe byatari chopa eh shanaye ndamwe muri amtipe no muhanga akora iki wanje kuvuga apfu no uri kuvuga Chopa se somos um hanzi. Ego. Boy chopa nyi. Ari ko harundi bakubwira ugukunda. Eh, no hano. Oh. Na uru mukunda. Ndamu kunze. Rube naramubona. Dazu ko kwereka ngiye. Ubu nyereke. Ubu nubanga witwaye nabi yagushira mu meze nk'igifukera hariya. Jereka Yesu wewe yayicuti tumenyanye. Turatuntu turaza kutubona hose. Utuye. Tumenya muno kuri Instagram. I'm going to go to the screen. Okay, okay, twaje. Ayiga mana.
Wenda bwa mbere byabayeho giye ndumba yampostingaga ko nari ndanutse cyane pe nabwo kiragenda nkiri mu fashion harya bya iboro bigira birinde umuceri wabyita mu gi ibiki birinde umuceri kadahumeka wari umeze nka kadahumeka oya kadahumeka nziza
Nari muto, nari muto. Birenze. Ewana. Reka njye kuri comment zo kuri Instagram yawe. Shaja yo pe. Urarira? Sibyo? Oya. Urarira? Na direka tubanze tugaruke ku mashanga no gukora yabivuze rata. Kare twabiswaniyemo. Ngiye na baba. Yavuze ko ari umukobwa nawe kuri ishanga. Umubwira yuko ngo mashanga ngo ariyo kugabanya inda. Napimye amada cyangwa nakaye kamaro k'ishanga ku mukobwa. Ishanga, ishanga ni umutako nkuko nakambara igikomo. Ikindi cya kabiri amenya akumenyesha ingano yaho uri kujya. Kuko niba ishanga nyiguze nyambara ikagwa hano, iyo nabyibushye isa nk'ikwega nyine ikaza nk'izamuka. Hari nawo zihita ziturika. Ujye umenya nyine kuba wabaye ntuza. Ariko nyine ni umutako nk'iyindi yose tu. Sinzi abanya numva bavuga ngo bashyiramo niba ari uburozi. Aho ngaho niba ndi bava hano kwa baba. Gerageje kujya kuri imwe kuri poste zawe, kuri Instagram. Hari video washyizeho ejo. Uri kubyina comments ziriho reka ngirageze kuzisoma n'izindi muri zo I'm learning cyaze uhaye ikizere banyashiresi ko bishoboka ko nibyo ko ukomeje kuba abana tuje ku ishuri umuntu utazirwa naho ngagaragaza impano ye ndababwiza ukuri tutazamumenya wowe rero courage ariko nadia wazamaye akanimero kawe ngukunda mu mabara yose kume ngo uracyari isugi ubura namusubije amubwiye kukiriyo aha nibyo uri umusa yo na nta niyo niyo mbwira ngo ndiyo cyase ndiyo yabyemera umusubiza nyine ibihwanye nibyo akubajije ah umusubije wamubeshye kumva akakana umuntu azana akakana k'inyamirambo katuma umuntu azana goosebumps uru rwana yo tuginyamirambo ntabwo nari mbiso shaka ahubwo ngiheka nkwisore nadi ngiye nkorera ku ntundo abantu babyina ndashaka uze kunsubiramira video ya mbere niyo ya mbere ya mbere imwe wambaye akantuza si akase k'umutuku oya ni yindi k'umweru aka nakwambi. Ili najaga mbibona mu Jamaica. Gaudori de yebo. Uje ngo yebo. Ayi ni gutya bamusta. Uriko sitatira ugatumbira ngo umuntu kumugeze. Oya, wapi? Ngomubwira yo hereze, ngomubwira yo hereze. Ngo oya ngo kwikuye mu ntarangiza gusoma. Ni na lista mira neza. Ye, ni sawa cyane. Wowe ubigenza gute kugira ngo kubyina kwawe bidatuma abantu bagufata nkuko kuno wavuze mu buryo bundi bwo kwiblandinga mu buryo bikura professional urumva ntaho urambona muri club ndi kubibyina ushobora kujya muri club nka vibing bya ndi bisanzwe nyine nk'iby'abandi bose ariko zira tracking urabona fight y'abagabo bahikira ntabwo bahikira urabona usanzwe ukuntu niyambarira nyine agiye kubyina kuriya muri club abagabo ntabwo yabakira comment wazibonye baba bavuga that's why nyine komba nyine nawe kubereka kuri umuntu biseri utari gukina nibyo bintu yego none se ubu nkaka kanya nimba hari nk'umwana gutangira kubyina ngira ngo anabonye aba nadufite hano n'undi turaza kubagarura ababyina wamubwira ihe nama kugira ngo ibyo bintu bye bizaba biri VIP apana kwibrandinga muri ubwo buryo bube cya mbere nuko agomba gukora ibintu abikunze icya kabiri akaba smart agahora muri siporo ubwo smart ni gute smart haba mu mutwe haba n'inyuma izima mvuze mu mutwe nshobora gukora video igakundwa wenda n'umuhanzi wo muri South Africa cyangwa he akagupropoza kuza ariko kananirwa kumvikana nawe ya so ibintu byose ni mu mutwe rero ugomba kuba professional mu mutwe n'inyuma nyine ukaba uri umuntu nyine uri smart buriya hari umuntu ashobora kuba professional reka tuge nk'urugero sarago ujye ubona abapeti babyina bo banarinze kubyina ariko ukuntu basa iki ukaba bakabasuzugura buriya hari umuntu ashobora kuba smart mu mutwe akuze yego ubwo bikiheba bikiheba nyine ku buryo nk'aka kanya nshobora kuba smart ese uba smart ugiye urenza aha ngaha oya mu mutwe ndi kuvuga mu mutwe mu mutwe se uri smart nta kintu kirimo uziko baba blushinze uramubonye ya ni sawa cyane ubikora neza kandi ukanabifatanya n'umuziki yego byorohera gute cyangwa bikomerera gute umuhanzi ushobora no kubyina ashaba bikomeye bira bintu ni igihaha ni igihaha cyane uri ugeze kuri set yanjye nibwo wabibona
gusa sinya ninda nyine gushutinga ko si ibintu nyine ntago nge ndamubwiye ngo nge gutegura ibi nibi ngo choreographies nizi wapi nugucapisha nkigende ariko nyine bisaba igihaha imyuka harya wena uje ubyinira abahanzi narabikoraga si yego ari mu mixing akaninja ya Gabiro Gita haye ni yanoza ni ya Kenny Solo na Kivumbi bita your side naye nyirimo hari ndindi yasotse jo ndi yitwa gute ni nyinshi ntago usko ntazibara Dani Bido yego ni nyinshi ntago nazibara ya Christophe yego umva ko yari fresh cyane kubirebana nyaha tamana ko kujya kugenera abahanzi ukaza mu bihangano byawe biba ari sawa cyane kandi ukanya wasohoye indirimbo rero cyashya ni brand new song wasohoye ni indirimbo wabwira abantu badukurikiye gute ni indirimbo ivuga kuri iki the story behind the song okay ndarura ubundi yaje iri muri style cyashya yaje urabisukura ndimo gukora madre ya cyane kandi muri bantu bampfushinze ngo ari ibintu bibyinitse fresh ruba yazi rakora kabisa urabizi ko abanyarwanda bakunda ibintu bidunda cyane izo zacu kinimba so rero ndarura ni indirimbo ibyinitse yakozwe na Muriro Masterling urabizi Bobo Pro ya ishishura muzi Legacy Jacobu ni indirimbo nyine nziza tu ako nyine irimo kurarura ese n'ubyo twaje turi gukunirarura ako Jacobu ramuvuze Jacobu urara we n'umujene nawe nishimira iterambere rye Jacobu muza kibi butari agikorera butari ngera mumenya zano ku ishusho aha yavuye butare aza ku ishusho eh ko cyambeshe yakubeshe ishusho yambwiye ko yaravuye muri South Africa eh niwe yaravuye ariko nundi babu utaje ahubwo ndabibeshe South Africa nyine ariko nyamara babu ibintu byo kubutaba smart asho karavuze mu cyongereza mwana y'ubutare ngo nyine yatoka apa ari umuhanga bwa y'ubutare yagukubise ni umuhanga kabisa ariko urabona ko yavuye South Africa kurikije amashusho akora urivumba ariko n'urabona ni muri Butare South Africa eh agashize ubutwe byose ni mu majyepfo ndio nyine kugira ngo azi Kigali namba narwanye eh nzi ko ibintu by'ubwenge bw'abantu b'Butare birangirira hariya eh Butare aho Butare yakubwiye ko yaje kurira muri South Africa ariko ni byo ni South Africa ariko se babu nawe rero uri kwivuga nk'amwe muri kumwe oya nabo nabesha nako yabesha n'abasere arenga n'umupaka y'u Burundi imana ndabarije kwivanga muri affaire z'abadoresa okay bizu nako abone ndirimbo n'umundi irimo kurorora kwinshi ese nk'imuna koze ndirimbo irimo kurorora kwinshi wumva izakoreshwa he urabona nk'urugero muri club ehe muri club kumwe n'icyana cyawe muri hehe kumwe n'icyana ngo muri hehe mwakoresha nkaha ngaze niwaye wibwira Brenda ngo amugira ngo iki uri cyane cyane uba kakanyuri uri cyane iki ubu ngundi cyane twese nyine na uri cyane Helen kabisa uri byana byanje ntiye byana byawe na uri yuzwa nyime ibintu byanje reka byimbe twibwirire ni akenshi ni muri club akenshi ni muri club none se buriya muri club umuhanzi ashora nyine gukora iyo ndirimbo yo muri club kugira ngo izamuheshe akazi mu buhe buryo kujya kuririmba muri izo club wajayo of course wajayo cyane cyane muri club ubwo no wajya cyane n'ese uje ubona ko arabasani bagenda bagatumira mu ma club runaka za people tumbabona the rush bakinda bagaperforminga eh none se buya iyo muhanza ati de kuvinga menye ngo nge jari zanyigiye kuzishyira hanga tumwe mu byo shobora kuvuga utimiza cyangwa yose imwe ngiye gukora muri club nyine n'umuntu muri club bajya banamira muri club ubundi ugasanga washyizemo wenda gakondo ejo washyizemo gospel washyizemo iki kibishobora gutuma byica ahubwo akazi umuntu yari kubona tuvuge nimba wari imirimbo za gospel bigatuma muri club batagutumira no muri church niba gutumira ubu nyine abakijagaraye mwese wowe ni gute utangira uririmba nimba utangiriye kuri gospel bari ukomeza ubone se gospel cyangwa se ni ehe nibyo ngiye kuvuga nibona gospel byanze igire mu nyine muri benga nyine zikubita za eh bumva ari kugira ahantu barizwa nyine eh okay ni sawa cyane turaza kwiganira no kutuntu tuberekeranye by'imyidagaduro ngira ngo nubwo time iri kugenda ariko uri kubona imyidagaduro ya cyane iri kugera ku bintu byose biri kuvuga muri industry yacu mu minsi yashize ngira ngo twose tunashimira Ken C uko yavanze entertainment ndetse na sport muri rusange hanyuma ariko nyuma amagambo aza kuvugwa ari menshi wowe nk'umubyinnyi n'ubundi byavugwaga byinshi nababyinnyi muri stade
sibyo we nk'umubyinnyi ubifata gute kuba bakuza sport ndetse na entertainment by'umwihariko ababyinnyi n'abemfuwe cyambere byose ni sport icyo ni kigomba kwanza kumenya haba kubyina ni sport haba no gunyizo yo football chavole byose ni sport kindi cyakabiri umukinyi ntago azajya gukina atabanje kwishyushya of course muziki hari kindi se muziki nicyo kintu kigomba kuza imbere abantu kuvuga nyine ntago byabura bazavuga arabazavuga ibyiza azavuga ibibi ako ndabizi neza ko nuwavuze ibibi biba byamushimishije kuko ntago yafata umwanya ngagiye kureba video ese wowe hazabonye zabere kuri stade harimo se muhungu babicumba bari se urabona byaye wabigira ibanga ehe uri kubireba none wumvaga bimeze bito none bimeze bito cyanje ari ibintu bisanzwe pe nese se muhungu ko mumenyereye ari kirenze yakoze uretse kuba wenda yaramanitse amaguru wenda nawe nari ndi kuba aba ntabwo nari mbizi pe yaranguse yarahantu ubivuze neza ko yagutunguye undi aravuga ngo yarantunguye yagutunguye gute se kandi ahubwo umuntu agomba guhora gutungura ikintu gishya cyose kigomba kugutungura kandi gihesha umuntu esha yaramenyereye ko agomba gucika ingahagaze uburyo yamanitse amaguru rero ntabwo nawe ugiye yamanika ako karancitse yego ibyo ni oya ni brand bya tari ngira ngo nani mba DJ mwa dufite indirimbo nshyashya ya Nadia idushyira muri nyamata bagaruka mu kanya indirimbo yitwa The Rap Brand New Song iri kuri YouTube channel ya Nadia n'ahandi hose hatandukanye baje mu kanya hatubwiye ngo ni stream ya sinzi ibintu bibaye kumbe biri mu ndirimbo ni ndarora kabisa ni sawa cyane iriya video ni wavuze mu mibiri wayikoze Jacob kuva muri South Africa iriya video ni nziza ni nziza cyane wumva ko yitiranga na Jacob Zuma Jacob Zuma ni sawa cyane ni sawa cyane hariya YouTube channel yawe yitwa gute Nadia mu Kinyarwanda Nadia hajya ya Yana Nadia no kuri Instagram yitwa Nadia akadomo rwa naye arabifashe ugomba kubifata content zira bizo hanyuma zikeneye ugomba kwirebera ta akoje ureba da ibyo muduheza views zigufasha nk'iki babo zimfasha kubona ibyo mbaza nitugera muri interview nzi kujya kwa George Washington zimfasha kubona ibyo mbaza nitugera muri interview ni sawa cyane Nadia ugiye kudufasha tubwireho gatoya uyu munsi nubundi turi kuvuga ku bihangano byawe wasohoye indirimbo nshyashya yitwa Ndarura iri kuri YouTube channel yawe Nadia nubundi ya nyuma ni ya nyine mu Kinyarwanda ndetse kandi izindi ndirimbo zawe ziri kuri Nadia nubundi kuri YouTube channel n'ahandi hagiye hatandukanye twahoze twibaza kare tuvuga duti hasohoye indirimbo ya The Ben na Melody sibyo ni amazina manini n'ubundi nk'ibisanzwe mu Kinyarwanda hanyuma muri video Melody azanamo agaseni ari gukurura ishanga sibyo wowe kuri wowe wigeze ubibona nayibonye wabibonye ukibona watekereje iki hari abantu babitekereza mu buryo butandukanye kanaka ari yenza akabimeze gutya cyangwa se ni showbiz biki aya nta kwiyenza kandi kuba yaragakuriye tuwenda ku kajese tukazi kuri The Ben sibyo se wenda kuba Melody yaragakoze kimwe nuko wasanga nabwo bya The Ben byarabaye Melody yarabanje gushutinga ntawamenye okay wowe tubwire mbere abaye yarabanje gushutinga mbere cyano no yarashutse na nyuma nabwo bigaruke wumva nyine bakoze ibisa kandi bose ni ibyabo mari uya wumva The Ben we nawe yarikoze ari gushutira yabikoze nyine bisanzwe yabikoze nyine bisanzwe ariko urabizi ko kabaye friend yego so rero na Melody yagombaga kugakora gire nyine kugira imanye be free tell me ako se biramufasha iki nyine kubera cyo gomba gufasha ni iki barafata inkuru ya The Ben bayihuze ni ya Melody sibyo kandi bose si basoye basohoye indirimbo basohoye indirimbo bose basohoye ariko indirimbo zo zasohoye iyo narareba ni ya The Ben ariko ntubisha avuga ngo yasohoye yasohotse ako ya Melody yo ndayize
urumva so rero mwabuze ibyo mu posting abanyamakuru cyane ariko babibonye cyane caption ise nizabonetse ushanga yabaye ushanga so mwamenye mute ko ari ushanga y'amakurura wasanga ari nakaka ariko urasinyanye Nyeso yarashira hano cyabereye. None icyo nashaka kuvuga nyine kukumva bamwe bari kuvuga bati wenda Melody nuko bari kwiyenza kuri The Ben. Abandi bakavuga bati ni show bizahubwo mu bizahubwo. Aye ibyo ni nyine yamati kumara abantu bamaze bimisi reka. None se yakiyenza bose barafite. Umwe akora ibye n'undi agakora ibindi. Yego. Na niko akunda abantu nyine bashaka kugunganisha abantu imitwe nta. Kandi bayibora bireme ibintu binini. Biri ma fight itayitoroshye. Ubona nta kuntu bizamura umuziki noneho cyangwa uruganda muri rusange. Abave ku ishanga bavuge ku ndirimbo mahe bizibe byo ndirimbo yawe. Ngo yakuri ishanga ari kariso ari ishanga simbizi. Abantu bari kuvuga ibintu bibiri. Kimwe bari agastringi cyangwa sari ushaka. Bave muri biri abandi bareba indirimbo. Bave muri hari abareba indirimbo. Bari mu byama ushaka. Babwire rato byo birebera kuri HBR. Barebe ndarura ma ndarura we none views zabuze ziri kwigira mu matiku ubuse biturabivamo yasohora indirimbo nziza kabisa ugasanga umuntu wazayirebe bibaye insazi ariko umuntu yasohora ikiganiro nyine kirawo kivuga abandi bantu nawe uzi mbona ikiganiro bakoresheje umuntu ari kuvuga ngo ari negahongayire ngo yaramufungishije ngo amaze umwaka imageragere ngiye ntekereza ko ibi bintu ahubwo na leta ikwiye no kuyinjiramo kuko nimba nge nawe tugiranye ikibazo ugafungwa kubera ibyaha wakoze wava mukaza ngiye unsebye imbere y'abantu uvuga ngo uri gukora ibindi byaha ku rundi ruhande kubera ko nimba byaranabayeho wenda gatuma kandi no kumva rwanda rumwe cyangwa se yavugaga ko muya mwibye amafaranga ibihumbi ijana byatuma ari na ifungisha uri mu bebe ntekereza ko amafaranga atari yo yatuma umuntu afungisha ariko ibyabaye kugira ngo wenda amafaranga agende nibyo bari ikibazo ehe umuntu wenda akasuzuma kimwe mu kora rero ndashobora kuba ari kugushaka kwivugira tu abaye rero ari gushaka kwivugira bibyeti bikwiye kubyama ibyo bintu kuko ntabwo umuntu azajya afata buri muntu wese from nowe yangaze uvuge ku muntu oya niba bijemo pe amatika arakabije kuri YouTube pe afite ibitaramo muri Belgique urukumva sindi babu ikibazo ni kiye ikibazo n'amatika cyangwa ikibazo n'abarereba ikibazo ni amatika icyambere reka nkubwire impamvu sibyo yewe nimba follow narakoze subscription sibyo naragwaye subscription kuri YouTube yawe of course ikintu cyose kizo kitakeza kuri wowe yanjye kuri page yanjye hanyuma ngafungura nka none se urugero niba kuri wowe yawe hariho indirimbo n'amatiko abantu bakara amatiko cyane indirimbo ifite minota 3 nubwo ngo ni ikintu play nyine none se urumva icyakorwa kurebwa cyane ari iki ari indirimbo n'amatiko n'amatiko niyo yakora ni stories ziba zikomeza urebe n'amafilime y'amasera abantu bayakunda kurusha filime zirangira reka reka none se filime z'amasera nizo zinjiza cyane kuruta filime zirangira none se wagize ngo nka movie sibyo nka movie nyine genda jya kuri box office ya kuri box office ureba filime zigurisha cyane impamvu filime zigurisha cyane z'ama future movies zino zirangira sibyo nuko ziba ari nyinshi cyane wowe ndavuga iyacuruje cyane turi kuvuga imwe imwe urasanga ari zino zirangira ari movie irangira ariko n'ujya kureba izitwara umwanya munini ni movie z'amaseri kuko nyine wicara umwanya munini none se icyo ndi kwibaza waba buze umwanya w'indirimbo y'iminota 3 ukabona umwanya w'amasaha 2 yo kureba itiko aba yayirebye hari ikintu utaramenye abanyarwanda bakunda ibintu bibiri bakunda itiku n'ubusa none se niba rero kandi bakaba ari abantu bashaka kugera kuri level like tubare wenda level ya Nigeria urabona abajyara bakavuga ngo bana boyingo irimanga iki urabibona ariko hano fa kuba washo n'ubu ngo ugiranye ikibazo na Bobo urebe ahantu bigera nyine icyo ndi kuvuga nyine ikintu nyine ndi kuvuga babo niba abantu nyine abanyarwanda niba koko dukunda itiko twaretse imiziki twikorera itiko tukareka kubashinja nyine kubaha ibintu badakunda tukaba ibyo bakeneye oya ibyo ngibyo ni nka kuri football yatunanira ariko tuba tutayireka ariko kutunanira ni kimwe ariko turayikunda bitandukanye ariko aho ngaho noneho itiko ni ryo dukunda ariko turi gushaka kurirwanya kandi ari ryo dukunda kandi impamvu dushaka kurirwanya se nuko havukamo ikintu kandi kiremereye kibi pe nese ubu nimba njya hariya urwanda ukabona rukunze leta izavuge ngo nibyo bikundi reka turubahe barumva nese leta bose bari bari muri abo bantu aba barukunda oya genda gerayo umurinzi byagezweho icyo turavugaga none se urumva atari ikibazo nimba Aline nivuga kuri Aline sibyo Aline afite ibitaramo muri Belgique agiye gukora ibitaramo bitandukanye muri Belgique none kano kanya from nowhere y'umuntu araje ngo yaramfungishije ngo imagera agira imamaze umwaka ubwo ibyo byose hari abantu ku giti kimwe cyangwa nyine ku giti cyangwa
cyangwa ni filime wa mungu nari mavuga nuko byose nabibonye nari gusa avuga ngo yamwibye ibihumbi ijana nangara mufungisha ngo amusembe nimba nyine warafunzwe kubera ko wibye umuntu gute nyuma yo guhanirwa icyaha wakoze ugaruka kuza kuvuga kuri uwo muntu kandi warahanirwa icyaha wakoze ndetse ubundi mu mategeko nta kintu bivuga babo amategeko babivugaho ahubwo nuko sometimes umuntu abantu batabyitaho ariko rero nawe ndamwizeye ikibazo hari umuntu ubona akora nta kintu wamukura n'undi bamusubizayo bose uyu muntu koko kavuye mwaka urimo niba waramufunze yabuze ibihumbi ijana byo kwishyura ubwo niba musubiza yose maze kuri ambe bine mubonye nkagira ngo nawe ndi wasimbaguritse umuhanda habaga hano hepfo ingeragere wesha Kuririmba no kubyina. Yego. Ushaka kureba kubyina ni Nadia akadomo rwa ariko Nadia mu Kinyarwanda. Instagram, TikTok, Facebook na Twitter nagezeho. Eh baryoshye nawe kubyo kuri CPS. Uruba. So ikindi ndarura ni indirimbo cyashya nasohoye. Banye ndaye supporting nabonye na ifite na comment nziza. Abafashije mwese ndabashimiye Ms Tino we much respect kabisa. Ne wambekinze mu hariya yego. Ms Tino arashyushye. Ni umwana mwiza byatari. Ndumvise nk'indirimbo nk'eshatu. Muzavuga nabi tuzaserera. So nshimiye ba Bob, ba Jacob, abantu bose even na mwan supporting ya. Kandi ideas zanyu ni ingenzi. Nisawa cyane kabisa. Natwe reka tugushimire Nadia kubera kurumva kuza muri industry ukabyina ukaririmba no musanzu ukomeye cyane muri gushyiraho kandi twe tuvuga amakuru y'ibyamamare urumva rero buri kudufasha kubona ibyo tuvuga God bless you kabisa kandi kuraje mu wagwindi captions ngiyose abukanya babarira natubwoje tunatubye neza ngiyose oya nyina giye guhita byina n'ubundi ino ndiri ndo bayishiramo akabyina ho gato mu usko rwaye ibaze ko ararwaye ntiwaza no kunsura rwaye ajya gusura gusa kandi utarwaye kandi neguye sho yazi nuko imiti ya gripe ngiye nako y'inzoka numva buri mezi atatu fata imiti inzoka warwaye iki ngiye nako ndwaye inzoka warwaye iki impati nuko uri kuva ko ndi kuvugira muri FM uko eh gripe sira imvuze se ugambe yeah abyo bavuze I'm going to go to the house. Sure. Yeah. I'm going to go to the house. Bad man, DJ Moon. How could the Beefrex? Beefrex, I want to fresh data. Beefrex, Capsule, what could be Neza cyane uyu munsi Friday twabyinwe n'abana batoya cyane bo muri Afro Gako Kids. Akabariyo mpamvu rero ngo tubaganirize nabo tubabaze byinshi kubigendanye n'umwuga wabo ndetse bari twakiriye n'umuyobozi wabo. Tuhaye ikaze muri Studio Isibo TV. Umeze neza? Murakoze cyane, benze neza. Umeze neza? Cyane. Umeze dute sharing? Meze neza. Bakwita nde? Mucyo Kristi. Ubu ufite imyaka ingahe? 9. Yose. Arashaje. Uri mu wakanga he? Wa gatandatu. Kristi, imyaka 9 niyo umaze ukora iki? Ufite imyaka 9 umaze ukora iki? Mbayo. Wavuze ku itariki zingahe? 6. Zuko akangahe? Zuko wa gatatu. Wavutse mu kwa gatatu? Harya buriya umwana avukira amezi angahe? 9. Amezi 9. Ntabwo wibeshye. Umwana wavutse mu kwa gatatu indebe bari twise mu kwa kangahe? Kuramo twumve. Umwana azi imibare? Mu kwa gatandatu. Oya 9. Aya umwana azi imibare. Nibi. Hey, kandi ushobora gusanga perezida atari. Nibyo, perezida usubira mu rwanda. Ntabyo nashobora. Abantu ariko baba bake ntabwo bajya bayiga. Harya wavuze ngo witwa nde?
Mucho Kristi. Bazi na shana munitwa mu cyari kwa mafuta. Mucho Kristi akabisa. Umwana kurutse nge ndanje bahite mu kwa gatandatu mvuka mu kwa gatatu. Babu na munitwa mu cyo mafuta baba. Ubu byagufasha igihe kingana iki kujya ngo umenye ko bagutwisa mu kwa gatandatu. Simibare sayisa. Cyangwa nakakanya isuko rimibare. Ese ko ufite ubwo wa Kristi kandi ari mwenyewe. Cristiano Zanes. Yes, Cristiano, wavuze ko iga mu kanga yaharya. Wa gatandatu. Primeri we. Bretse. Ari giye mu gatandatu ufite imyaka 9 uri mu kanga. Nari ngiye mu ndesego. Niga mu gatandatu segundo, mu primeri, nibyo. Ngamiye. Natangiye segundo. Nese wa gatandatu uri kuvugana no primeri. Ubu giye kujya muri secondaire ufite imyaka 10. Bibaho se. Nange nagiye. Aba bagomba kwiyamba. Siga turajya mu mibare. Tuyijyamo. Turayijyamo. Tuyijyamo. Yagiye muri universite. Muri 2015 na gatanu. Nonese ubwo urumva itandatu kongera itandatu umva ari ingana. Bro, wumve ko muri 2023 gutyo. Itandatu kongera itandatu. Wajyaga ku ishuri wabanze gukora. Itandatu. Inkorere. Natangiye 2023. Ongera ho gatandatu. Nyine ufite imyaka ingahe? 5. Nonese ubwo urumva ari ingahe? 11. Oya. Nagare 11. Ah, wari kongera ngo leta iyo. Ratumba nkwibareze, sibyo? Nonese watangiye kubyina ryari? Hashize imyaka 2. Nuko ma. Ubwo watangiye kubyina ufite imyaka 7. Murugo nahagana he? Kimisagara. Ewo vukira kimisagara. None se repetition muzikorera he? Zo kubyina. Naho ni kimisagara. Mwese buriya muturikaje ku kimisagara. Igo, muri bangahe muri groupe yanyu? Ako shamana. Turi nka 15. Nago byibuka neza ni 15 ariko. Naga byibuka. None se utangira kubyina ntago mu rugo bavugaga yuko bijya kugira ikirara cyangwa bijya gutuma udakomeza amashuri yawe. Naho komana. Ugwa bigenze ute kugira ngo ubereke ko bishoboka. Aberetse nyine utu video tugenda dukora barambwira ngo nzagenza barakwemerera ubwo none se iyo ugiye aho mukora repetition muratega ngenda n'amaguru ngenda uri gutera amapera n'abandi bantu none se uba wumva kubyina bizakugeza nka he ushaka ko bizakugeza nko kuki he ushaka kuzamura impano yanjye ukayigeza he abo umustari kwa umustari nkande nk'urugero ni nkande ubona hano mu Rwanda uvuga uti uyu yabaye umustari kubera kubyina nshaka kuzaba nkawe Chris Brown mu Rwanda se Chris Brown yaje bya ako se kuki mu kuki mu mugabanyiriza inzozi mu Rwanda se shari hanyuma mu Rwanda hano mu Rwanda nta numwe muri make wowe ubona nuko ari gutekereza babo umuntu ufite inzozi za Chris Brown urumva utari kumusaba usuna yikuri ya mwarimu eh ne president wanyu niwe wigiyeho ari kuvuga yuko buriya mu Rwanda burase yamubuze Mushaka. Yamubuze. Wamubuze. Mu Rwanda nta babyinyi bona bahari wakwigira. Na twatuntu baba ajyatera wapi? Ishwe. Ntaka kubeshyera. Ariko birumvikana ni sawa cyane. Uba wumva se nka buriya nka Chris Brown ugereranyije. Nimba wenda ari nk'umubyinyi. Akorera nk'amafaranga ngai ku kwezi abikuye mu kubyina. Inki utekereje wowe? 200,000. Ah, koma. 200,000 ku kwezi. By'amanyarwanda. Nibyo ari muzika ikibazo ase babo uri gutuma umwana yihagarika ku kabari nta mwana si wowe se uri kubitera si uri kuzana ibyo bafara ndabona ubona na Chris Brown wenda akorera nk'ibihumbi 100 ku kwezi kubyo nawe wifuza kuzana na Chris Brown ukajya ubyina ukabona ayo mafaranga narenzeho naya yarenzeho si byo niki kintu uba wumva uzakorera ufite ababyeyi bose papa na mama urabafite uba wumva nk'icyo ushaka kuzabakorera ukwiye ugikuye mu kubyina kububakira inzu ushaka nko kuzabubakira inzu hehe ushaka kuzayubakira hehe ni nk'iye karitsi ubona uzubakiramo papa na mama nuramo kubonye amafaranga ku gisozi igora uzabubakira ku gisozi hanyuma se nende uzagurira inde imeze ite imeze nka gute ya etage igora aho bombo uzabubakira etage isaho cyane hanyuma se uzagurira indege ninde hagati ya mama na papa mama yego shiki uzayemugurire kandi sawa cyane kabisa Christian umeze neza kabisa ufunzemo boku ni sawa cyane kubera iki mwahisemo kwita iri tsinda ry'abana Afroga Co Kids impamvu first of all witwa nde amazina yanjye nitwa Kamaro Kamaro kandi
Kamaro. Irinde. Kamaro Chance. Nkaba ndi umubyinnyi ntangiye kubyina 2016. Ubwo nari ntangiye neza. Ntangiye nyiri umwana nyine cyane. Impamvu twise rino tsinda nyine Afro Gako Kids. Urabona nyine iyo urebye ababyinnyi bari mu Rwanda usanga n'urugero babyina intore. Iyo usanze babyina intore nta kindi kintu bavanga. Ako twebwe nyine impamvu dushaka kubivanga byose. Bakabyina intore n'ibi bisanzwe nyine bakisanga hose. Iryo zina mwarifashe nyuma yuko wasohotse ibya Afro Gako cyangwa mwarifashe mbere? Ukuntu twitwaga nyine ryajyaga kumera kimwe. Twitwaga Inyarwanda. Ubwo bikajya kumera kimwe na Afro Gako? Kuko nyine n'ubundi urumva nyine ni iry'igihugu biri nyine mu bintu nk'ibyo. Ariko tugakora byose. Niyo mpamvu. Bisaba cyane. Ku mbuga nkoranyambaga zanyu se mwitwa gute kuri Instagram nk'umuntu urashaka kubabicingaho? Hose ni Afro Gako Kids. Kuri YouTube, Instagram, hose na TikTok. None se abana wowe ushaka kuzabageza kuki? Nubwo ngo Afro Gako Kids nimba ari mushyira hamwe abana bakiga kubyina ndetse bakanabyina, wowe nk'umuyobozi intumbero za Afro Gako Kids ni izi? Ku buryo umubyeyi nawe dukurikira ashobora kuvuga uti ati ngewe ntuyewe ndahafi na Kimisagara nshobora kohereza abana bakaza kwitoza mu Afro Gako Kids. Ikintu tugamije ko ni benshi nyine kuko ngo byamunaniye bagera nko muri 20 bose baje hari abagiye kwiga. Ikintu nyine nshaka kubagezaho ni uko hari bamwe nyine ntabwo bose bigaga babashije kubona umuntu bishyura ishuri atari umuterankunga. Nyine ikintu mba nshaka gukora ni uko ntabwo nanga kubona nyine abana bari ku muhanda gutya nta kintu bakora usanga bazerera. Usanga bamwe kwa kundi harya ni imikwabo. Ngo barabatwaye. Harya ngo babajyana he? Kwa Kabuga. Biriya bintu nyine ubona bidashimishije. Ariko iyo turi ahantu benshi turi abana nyine bihari n'ikintu byafasha igihugu. Kuko ni abana nyine baba bari ahantu hamwe. Nta kibi bari gukora. Ni sawa cyane. Ubu ngubu umuntu yagenda kuri Instagram agashaka Afro Gako Kids akabandikira mukamubwira ibisabwa kugira ngo abajoining nawe aba yari umwana. Mufata ku myaka ingahe kugeza kuri ingahe? Imyaka 5. Kugeza kuri ingahe? Kugeza kuri 12. Kuri 12. Ni sawa cyane. Reka tubashimire rero n'ubundi na time bayagiye ariko kandi tubwire abantu yuko bagomba kubasapotinga ndetse wari uvuze yuko ari n'umuntu ushaka kuza kwishyurira abana cyangwa kugira icyo abafasha yabibakorera n'ubundi uyaca kuri Instagram kuri Afro Gako Kids kuri Instagram cyangwa ukavuga nimero yawe hanyuma bakazaguhamagara tukagana ku musozo. Reka mvuge nimero 079 15 50 47 1. Ni sawa cyane. Ngira ngo rero ni nangaha tugiye gusoreza ikiganiro cyacu. Dushimira abantu bose abanye natwe Brenda guhera ku isaha y'isaha 10 kugeza ku isaha y'isaha moya. Tubabwire yuko gahunda za Isibo TV zigiye gukomeza ariko kandi tubabwire yuko ushaka amafoto meza wagana muri DD Studio. Dukorera muri etaje yo kwa Ndamage muri floor ya mbere ariko twitwa DD Studio One kuri Instagram n'andi agiye atandukanye. Dufotora mu ma event agiye atandukanye, ubukwe, amaniversaire n'ibindi byose bigiye bitandukanye. Wowe tugane hanyuma dutume ibirori byawe biba amateka ariko azahora mu mashusho. Aha ngaha dusoreje rero, dushimire Brenda, nshimire DJ Mu n'abandi bose bagize uruhare muri kino kiganiro. Tuzasubira ku munsi wo kujyumwe muri Sunday Choice Live. God bless you, weekend nziza. The Choice Live.